nkuko babidusobanuriraga umwihariko wa hano bahabikiraga abo bakuye muri leto minwari maze kubata baje kubitira kuko hari ikimpoteri batama imyanda babita imyanda icyo ni ikintu gikomeye rero ko abandi babitaga inzoka murabizi ariko rero kwibuka harimo gusubiza agaciro ubuzima bw'abacu abacu barababyeyi bacu barabavandimwe barabanyarwanda rero ikintu cyambe no gusubiza ubuzima agaciro ubuzima bwabo bantu abatutsi bishwe cyakabiri ni kugira ngo tuze abakiri bato harimo n'abanyamahanga nabandi dusobanurirwe urupfu bapfuye genocide uko yakozwe muri uru Rwanda ibyo tugomba kubyiga tugomba kubisobanukirwa tugomba kuza hano kugira ngo tuvuge ngo abana bato abavuka nabandi bose tuvuge ngo ntibizongere ukundi iki genocide yakorewe abatutsi ntizongere ukundi ikindi ni ukugira ngo mukwibuka turwane n'abashaka gupfobya no guhakana genocide ndetse n'abandi bashobora kuba bayigarura kubyo birashoboka ibyo byose rero ikindi cyakane ni gukuramo amasomo y'amateka y'igihugu cyacu ndetse no gukuramo imbaraga zituma abato ababyiruka natwe twubaka maze gusobanura ibyo rero nk'umuryango wa Rayon Sport icya mbere turi abasportifu dukwiye kuba ababibyi b'amahoro ababibyi urukundo kuko iyo dukora sport iraduhuza sport si intambara sport ni urukundo ni ugukina nk'uko tubivuga noneho nk'umuryango wa Rayon Sport ufite abantu benshi ufite ekipe y'abahungu abana ni bato n'abana basore hari abakunda hari ekipe y'abakobwa hari abakunda hari n'abakunda umuryango turi abantu benshi ubwo rero ducishije muri urwo rukundo rwa football rwa sport muri rusange ibi ni byiza kuko tugera henshi dukundwa na benshi kandi abandi bato dukunda igihugu cyacu tugomba rero ni intego twihaye nk'umuryango wa Rayon Sport buri mwaka kuza kunamira abatutsi abacu bishwe muri genocide y'94 yakorewe abatutsi buri mwaka turabikora umwaka ushize twari Ntarama twakoze igikorwa nk'iki nubwo kitari cyagutse kubera icyorezo cya COVID ariko babonye ko cyagutse abantu baje benshi tuzagikomereza n'ahandi umwaka utaha no mu yindi myaka tujye tugera hose icyo rero kigamije kuvuga ngo reka dukure amasomo hano reka twebwe nk'umuryango ufite abantu benshi n'abandi bawukunda dukure ahangaha imvugo yo kuvuga ngo reka tugende dukomeze kubiba amahoro icyo ikindi hari abasportifu bacu bishwe bakinaga muri Rayon Sport abayikundaga abo bajyanye n'abandi muri 94 ubwo rero nabo tugira umwanya urugendo twakoze kuva hepfo hariya kugera hano tugenda tubatekereza tugenda tubibuka tugenda baragize Imana bityo kimwe n'abandi bose bagiye ibyo rero ngicyo igikorwa gituma tuza hano n'inshingano ariko tunige twakure amasomo icya kabiri twakure umukoro wo kugenda tuvuga ngo reka tujye tubiba amahoro twirinde amacakubiri kuko niyo atinda akageza kuri ibyo byose byabaye ubutumwa naho abarokotse mu izina ry'umuryango mugari wa Rayon Sport ni ukubabwira ngo nibakomere ni amateka yacu byarabaye ariko nibakomere kuko umuryango wa Rayon Sport turabakunda tubari hafi turi kumwe tuzaharanira ko ibi bitakongera kuba ukundi turabasaba ngo nibakomere turwanire amahoro turwanire dufatanye twubake igihugu tugira Imana dufite igihugu cyiza kiyobowe neza
icyo nacyo ni ikindi kitumara intimba nkabangira ngo rero mu izina ry'umuryango nongira kugira ngo nibakomere turi kumwe turabana babo turabavandimwe babo turi kumwe nibakomere hanyuma ikerekeranye na uko sport yafasha mu umwe n'ubwiyunge ntangiriye kuri sport ubwayo ugukina byonyine gukina ukina no ukunda ukina no wishimiye gukina bitanga ibyishimo duhereye aho ngaho aba sportif ikintu cy'ambere twaba kuko ubusanzwe mu sportif arangwa n'urukundo arangwa no gukunda mugenzi we arangwa n'uwo bakina ibyo yikwiye kuvaho ikajya no kubandi no kuwundi twirinda tukarwanya aho turi hose amatakubiri cyangwa ivangura rye ryo ryose kuko ibyo ni byo bitinda bikagera kuri genocide bikagera ku rwango ukomeye hagati y'abantu aba sportif rero muri rusange cyane cyane abo muri muryango wa Rayon Sports uvigira tuzakomeza guharanira kubiba urukundo hagati yacu ndetse no mu banyarwanda no mu bandi dufite abana bakiri batoya benshi abakobwa abahungu dufite abakuze turi mu muryango munini dufite abandi banyarwanda duhurira ku bibuga duhurira muri sport abo bose icyo tuzakora ni ugukomeza kubiba urukundo ndetse no gufasha leta yacu iduha ishishikajwe nuko abanyarwanda twiyunga tukaba umwe umuryango wa Rayon Sports tuzaba abambere turi abambere ndetse iki gikorwa urakibona tuzanagikomeza kuba abambere mu gukomeza guharanira ubumwe n'ubwiyunge guharanira urukundo ibyo byose tuzafasha leta tuzafasha n'abandi banyarwanda kandi tuzabigeraho.